Imana kubaka ejo hazaza h'igihugu. Alice, njye niko nje kubabwira nuje ubwuzu ngo tujye inama adasize inama, mbagire inama nk'abayobozi yaduhaye kuba abangaba. Mumpe agatebe mvune akagongo maze mbabwire akari ku mutima, kamba kwicara ntigunge nkaba ntuje nta buryarya. Hari impamvu reba dutuje mu rwa Gasabo ngo duture, dutunge, tugwire umutungo. Ntizimbye mu magambo, impano ni inama, impano ni intero, impano ni umusingi, umusingi dusingiza iteka. Mucyo turebe impano twubaka ejo hazaza h'igihugu. Impano ni igihango twahawe na Gihanga ngo duhange urwo hazaza. Mbasabye ninginze nyireze, muzirikane uburezi bw'iryo kirezi, ukirere bubwirane ubwitonzi, ejo kitazavamo icyunamo. Mucyo turebe impano twubaka ejo hazaza h'igihugu. Turere impano zacu. Kurera si ukurenga, kurera si ukurekera, kurera ni uguhozaho, kurera ni ugutoza. Kwagura ubwonko, kugera ku ntego zacu, bisugire bisagambe byo soko dusingiza iteka. Nari impano nteruye itabaza, nteruye ingamba, ninginze wowe murezi cyane ngo ntimutererane iyo ndatwa ndata nta matage. Mama mutabare, icyo ushoboye gukora ugikora kare. Umunyarwanda yarateruye ati: "Igiti kigororwa kikiri gito." Buri umwe wese arashoboye kandi umukobwa, umuhungu, umukire cyangwa uw'amikoro make afite uburenganzira bwo kuzamura impano yifitemo. Murisanga mu rwababyaye, museruke muhagarare, muvuge impano zanyu mwifitemo. Munyamakuru nziho ubuhanga, zenguruka iyo mu mahanga, wamamaza ibi bya Gihanga, ubabwire na bamwe bagifite imyumvire ikiri hasi ngo ntibakora ikintu iki n'iki kandi bakifitemo ubushobozi. Mucyo turere impano twiyubakire ejo hazaza. Rubyiruko mwese mbabwire, ababyinnyi bazamuye impano mu bubyinnyi, abahanzi bazamuye impano mu buhanzi, abanyabugeni bazamuye impano mu bunyabugeni. Nimuze twerekane icyo dushoboye, impano zacu tuzigaragaze twiyubakira ejo hazaza. Shira inkunga, urashoboye shenge, iyo mishinga ufite ishingiro, wikwishinga gushirira iyo. Ubushake ufitemo nibwo bugufasha kugera ku ntego yawe. Dore ugushaka ni ugushobora. Mucyo turebe impano twubaka ejo hazaza h'igihugu. Nshima nshimira Nyakubahwa Paul Kagame udahwema kutuba hafi, wowe wadushingiye amashuri ngo tubashe gukuza impano zacu. Abagabo urahazi, umusingi dusingiza iteka. Shima ushimagize Nyagasani wowe uturinda ukaturindira mu byacu ngo dutangizwa n'ababisha bikatubuza kureba impano zacu kuko arizo musingi w'iterambere. Mucyo turebe impano twubaka ejo hazaza h'igihugu. Reka ncumbikire aya utari umusinzi, hari inkuru yataje Victoire, umwami usigasira impano z'Abanyarwanda. Mucyo mugira neza Alice, murakoze.